Wowe urangurira he? Njewe ndangurira aribyo ndangurira hano, aribyo ntumiza hanze. Mu Bushinwa? Eh. Urangurira mu Bushinwa mana? Twasabaga buri muntu wese guhaguruka agakora kukiteza imbere. Ni ukuvuga ngo protect imwe amafaranga uyirangura ushobora kuyigurisha ukayiranguramo izindi protector 20. Hano imwe uyigurangurisha kuranga? Hano sinzi ni 25. Amashiringi 25. Ugiye kugurisha ishireho mu kuri telefone? Bashireho 200, 250, 300. Akunguka amafaranga 200 kuri protector? Ya ishireho 300, yunguka amashiringi 275. Urumva ni amafaranga menshi. Ni akazi k'icyubahiro mugani wawe. Ni akazi k'icyubahiro cyane. Keretse wenda bari hanze ya Kenya. Ariko bari muri Kenya, protector ni akazi kari officiel. Na kazi ahubwo twakwita ko ari akazi k'icyubahiro mu tuzi turi hano muri Kenya. Abantu baje muri protect. Abantu baze mu kazi k'icyubahiro kabisa. Yes. Twakwifuriza abantu kuza mu kazi k'icyubahiro muri Kenya. Wowe ufite urugo, aka kazi ni akazi gashobora gutunga urugo? Njyewe mfite urugo. Mfite urugo, mfite umugore umwe n'abana babiri. Kandi karadutunze neza cyane. Shuti bakunzi mudukurikiye muri ahatandukanye, dukomeje kubifuriza umwaka mushya w'2022, aho muri hatandukanye, abari muri Afurika, muri Amerika, mu Burayi, muri Aziya ndetse no muri Australia. Nitwa Bonfise Gapangwa mu kiganiro Umunyamurenge ku murimo, aho nasuye umugabo mubona w'umukire uri muri business yiwe. Aha turi ni mu mujyi mukuru wa Nairobi muri ville indani, ahafite iduka rya protector n'amakava ndetse n'ibindi bitandukanye. Reka mbamenyeshe ko wenda batuye hanze ya Kenya, aka kazi ka protector tugenda tubagezaho imirimo itandukanye dusanze abantu aho bakorera, ariko protector navuga ko 70% y'urubyiruko rutuye hano ariko kazi bakora bacuruza ama protector, amakava, amacaji ndetse n'ibindi. Bityo rero uyu ni umwe mu bantu batangiye ubuzima, araza kudusangiza ubuhamya bwe aho yahereye hasi ageraho acuruza protector nawe agenda azerera mu mihanda. Kuri none afite iduka rikomeye mu mujyi, aho abantu babyuka batonda kuva mu gitondo kugeza ku manywa baje kurangura. Abataza ako kazi cyangwa bicaye mu mazu baraza kumenya uko gakogwa n'umusaruro gatanga, kugira ngo babe bakora bibateze imbere, cyane ko dushishikariza abantu gukora cyane birenze uko mwakoze muri ino myaka ishize. Reka muhe umwanya abanza abibwire. Nitwa Nkunda Felix, ntuye Nairobi, nkora aka kazi. Ndabanza gushimira BMC, ikinyamakuru cyiza cyane. Thank you. Kuba kiduhaye n'umwanya kugira ngo twamamaze ibyashara. Munashishikarize n'abantu gukora. Tunabasangiza ibyo tumaze kugeraho kugira ngo namwe mwongere imbaraga mu byo mukora. Murakoze cyane. Okay, Nkunda, wenda reka duhere mu buzima bwawe utaratangira aka kazi, kuko ikiganiro tugikora dufata ubuhamya bw'abantu bavuye from zero to something, bafite icyo bavuyeho bazi ubuzima bwa hano, ariko kandi bamaze kugira achievement runaka aho bageze mu buryo bwo kuinspiring abandi, ariko kandi n'ibyashara by'abandi bakabimenya. Wowe waje muri Kenya ryari? Naje muri Kenya 2016 mu kwezi kwa 9. Nubwo nageze hano muri iki gihugu cya Kenya. Umaze gushika, washikiye he, wabayeho gute wenda mbere y'uko ugira akazi kari kose ukora? Okay, nashikiye mu bavandimwe. Kubera ko icyo gihe hano hari hataraba abantu benshi nka none. Ubu ngubu ubuzima bwano burasa n'ubumaze koroha kubera ko hamaze kuba abantu benshi. Umuntu uzindukiye ino abaza aho atemberereye n'abasanze. Ariko twe icyo gihe byaratugoraga cyane. Warazaga utazi aho ugiye, Kenya tutarayimenya, bikagora abantu cyane kumenya aho bahera. Bukeye tumaze kwisanga hano, twatangiye akazi gasanzwe,
bakora ibyo abandi twasanze bakora ndagira ngo kwera ko ari ubuhamya utubwire akazi wakoze mbere yo gukora aka ngaho ntibiteye isoni kuba ufite aho wageze ukasangiza abandi ubuhamya kandi bakumva ko bishoboka kuva hasi ukagera ku kintu gikomeye gifatika twamaze kugera hano dusanga bene wacu bari bafite utuzi dutandukanye cyane hari za kinyozi akaba amazamu nimero nk'iya kabiri ya mbere yari nka kinyozi kinyozi n'izamu zarifashe nk'umyanya ibiri ya mbere akaba abacuruzaga amabenyi hari abacuruzaga amagi abagabo nabo barabikoze gusa njyewe nashyikiye mu izamu uko babyita abasoja twari abasoja hari umugabo umwe witwa Rusaku yazaga abwira biwabo ngo akora muri minisiteri y'umutekano muri Kenya niriya minisiteri y'umutekano iriya niy'abagabo gusa nyine abantu bagenda bashoramo imbaraga etape par etape ariko iriya niba dufite naho twageze twahereye hariya ubuzamu wabukoze igihe kingana iki ubuzamu nabukoze igihe cy'amezi agera muri atandatu cyane cyane hari ya Donny Home mbese uriya muhanda wose wa Donny Home Embakasi azamuka za Rawunda Kariyo Bangi iriya mihanda yose mbese twayikoranye n'abashinwa nanjye wagize uruhare mu kubaka imihanda ya Donny Home imihanda ya Kenya mubona yubatse bucya nayigizemo uruhare nuko reka wenda ako kazi kuko n'ubundi turimo turavuga ku bijyanye n'umurimo hari abakarimo hari n'abakagikeneye bavuga ati njyewe nta kandi kazi nakora usibye izamu ako kazi k'izamu wakabonye gute cyane imbogamizi wabonyemo ibyiza wakabonyemo n'impamvu yatumye ukavamo ni iyi sawa urakoze kuri icyo kibazo burya akazi kose umuntu akora iyo ugashyizemo imbaraga nta kibazo cyawe gusa ugomba gushora imbaraga mu kwikorera kuko nibyo njyewe nahaye umwanya munini ariko uretse ko n'izamu hari abo ritunze hari abo ribeshejeho hari umugabo twahuye ejo bundi maze imyaka ine ndivuyemo hari umugabo twahuye ejo bundi ndamubaza se ubu ugeze kuko usigaye ukora iki baracyaba muri magic baracyaba muri magic noneho kumva ikintu cyose biterwa n'umwanya wagihaye ariko cyane cyane iyo wikoreye biba akarusho kubera ko izamu warakoraga ukwezi kwajya gushira ni ukuvuga ngo amafaranga wayafataga waramaze kuyajya mbese wayafataga wishyura amadeni ugasanga wari ukorera mu ideni kubera ko yari make hanyuma kandi usanga depanse buriya ubucuruzi ari nabwita ko bufasha kuruta akazi k'umushahara kuko hari ibyo usimba hari igihe ubona amafaranga ukayakemuza ibibazo ubonye aho hari igihe ute uba uzi ko ejo uzagurisha cyane nabyo bikagufasha kuruta uko wategereza ngo uzabona amafaranga 50,000 amafaranga burya iyo uzi umubare wayo hari n'igihe ukoresha depanse utari uteganyije kubera ko hari ukuntu uba wabikarikira ariko bino byacu hari igihe ubona akantu ugasanga nta mafaranga ufite ukaba utokagura cyangwa ngo ukikopeshe kubera ko uba ufite indi mibare so magic ni kampani y'abashinwa ndatekereza ko 80% y'abasore bazaga muri kenya cyangwa baciye muri magic abantu bakoze muri magic muzashyire komantere hano cyose bazi magic umuntu wese uzakurikira kino kiganiro wo muri kenya zi magic n'abo hanze ya kenya barayizi barayizi kampani y'abanyamurenge nyuma yuko uva mu izamu ni akahe kazi kandi wakoze nyuma yuko mva mu izamu nahetse igikapu kimwe n'abandi benshi bakora ku kazi nahetse igikapu ntangira kurangura porotekita ndangura kava amasharijeri amayekuteri nkubita mu ibage mpeka igikapu ntangira kwiruka imisozi ubu utangiye kwikorera mba ntangiye kwikorera icyo cyemezo wagifashe bitewe n'iki icyo cyemezo nagize ikibazo muri magic hari ukuntu twasinziraga superviseur akakira akaza cyane noneho bukeye sinzi ukuntu yasanze nsinziriye turashwana
tumare gushwana urabona iyo umuntu ari mu mubira arasinzira ngo nicure nsanga mpagaze hejuru atangire kumbwira nabi twama tugwana ngo tumare kugwana aranyirukana ntabundi buryo nari ngifite ariko yabaye nk'amahirwe yo gutangira kwikorera kuko narabyumvagamo ariko nareba aho ntangirira kaburaho nohera ubwo yakwirukanye ufite amafaranga yo kuba watangira gukora ibi bya protector yanyirukanye mfite amafaranga make twari tu yari yego yaranyirukanye ndibuka icyo gihe yaranyirukanye ndagenda baza kumpemba amafaranga y'iminsi nari maze gukora kuko umunsi asanga ndyamye si wo munsi twagwanye ahubwo twagwanye umunsi mva guhembwa yarabanje aranyihorera nanjye naramwihoreye ndataha ariko mutega iminsi y'umunsi nzaje guhembwa ko nzamukubita ko tuzagwana nuko niko byagenda babahembaga amafaranga angahe baduhembaga amafaranga 8,000 ku kwezi yari 8,500 aza kuyagabanya basigara baduhemba 8 ubwo nari maze gukora nk'igice cy'ukwezi bampa 4 ntangira kwikorera wenda by'ukuri iki kiganiro umunyamurenge ku murimo protector ni akazi kafashije abantu benshi niyo mpamvu nashatse gukora ikiganiro by'umwihariko nza ku muntu wahereye kugenda mu muhanda akaba afite n'iduka aho abantu benshi bari mu byaro n'abari hano barangurira wowe amafaranga wohereye cyangwa uzi umuntu yaheraho kugira ngo akore kano kazi make ashoboka na menshi ashoboka nangana gute amafaranga biterwa n'icyo ugiye gukora biterwa n'akazi kari kugiye gukora tuvuge muri rusange ibi nyine ufite muri iri duka ryawe ndabona harimo protector harimo amakava ngira ngo nibyo birimo hano cyane amafaranga waheraho si makeya amafaranga ya Kenya nubwo yoba ijana ni amafaranga menshi ariko kandi ijana nawe ntiwufata ijana ngo ugiye gutangira bizinesi iyo ushaka gutangira bizinesi bisaba kwipanga ugashaka amafaranga agaragara njyewe ku giti cyanjye ntabwo nakoresheje menshi nahereye ku 400 nyine nk'uko nabivuze njya mu cyaro ndacuruza nagendaga nkora bezo zanjye zo mu rugo ariko n'ubundi ugenda savinga kugira ngo bigire ikindi bifasha ko tiwo kwa mukora ngo uzoze ujya gusa ukora ujye udafite imibare nabyo nta kazi uba uri gukora hanyuma njya gutangira bino dushobora kuba twaratangizanyije amafaranga hano uravuga hano mu iduka ndavuga mu iduka oya tubanze tureke kubwira mu iduka kuko n'indi ntambwe tuje mu buzima bw'aba bacuruza hari abari mu mazu bavuga ko babuze igishoro kandi natangiriye ku 2004 ndangura amatelefone ubu telefone butoya bwa batoni natwaraga nka 5 icyo gihe cyangwa 6 n'ikindi kimwe cya tace twitaga ngo ni BMM cya pirate n'igipirate n'ikindi ngo ni Ocean inyuma cyabaga ari nka Tekino ariko indani ni igikopo cyari igikopo nk'icyo gukanga abanyagihugu ni nk'icyo gishoro umuntu yatangiriyeho buke tuza kuyagurisha izi protector zimaze kuza turangura protector nizo twacuruje ni nazo abantu bakiba bacuruza kugeza ubu kuko amasoko y'amatelefoni arasa n'ayavuyeho wenda kugira ngo ucuruze protector kuri none wahera ku mafaranga angahe kuri none gucuruza amaprotector burya abantu bose ntibanganya arabahera ku 10,000 arabahera ku 15,000 arabahera kuri 5,000 arabahera kuri 2,500 harabarangura n'igihumbi bakagenda mu kazi kandi bagakora igihumbi ni amaprotector 40 aho ngaho urumva si amaprotector make yo gutangizanya iyo ugiye ukayagurisha iminsi 2 ushobora kuza ukarangura ayandi 100 na 20
Akazi ukabona igishoro kandi ugakemura ibibazo byo mu rugo. Cyane. Kandi ntabwo ari akazi gasaba amafaranga y'umurengera. Ni akazi ushobora gukora selo n'amafaranga ufite mu mufuka wawe. Ok, tuze hano. Waje kubona ubushobozi bwo kuba watangira iduka ahantu mu mujyi nk'aha bigenze gute? Byavuye muri ayo mafaranga wasevingaga cyangwa waje kubona izindi resource? Amafaranga yo gutangiza hano. Icya mbere biragoye kugira ngo utangize iduka mu mujyi. Mpereye ku byangombwa, mpereye ku bushobozi. Hano ubushobozi bwaho ni ukuvuga ngo ndavuga iyi nzu, inzu ziba zihenze cyane. Noneho iyo bagusabye kwishyura amezi 5-6, ukwezi nimba ari 15,000 n'ubikuba na 6, ni amafaranga ari hejuru cyane. Aba ari mu 80,000-90,000. Ndavuga ni ukwishyura inzu, hanyuma iyo ugiye kubaka zino bati murabona ko ntabwo bakwemera ko uteraho imisumari. Biba bisabye ko bakubitaho bino bibahwa, hanyuma ukazanza umadikaho utwuma nk'utu ngutu. Ibibaho nabyo biba biri mu mafaranga atari munsi y'ibihumbi 40-50. Utu twuma natwo uragenda ukatugura, dufite natwo ibiciro byatwo. Rero ufata umubare, nimba ari uzakoresha utwuma 500, kamwe kagura 40-50. Urumva nako kaba gafite amafaranga, gufite amafaranga atari make. Yego. Noneho njyewe nagize amahirwe, ibi byose ndasa n'utarabikoze kubera ko hano hakoreragamo undi muntu, tugura n'iduka rikoze. Nabyo sinavuga ko yabimpereye ubusa kubera ko ni amafaranga nayamwishyuye, ariko kandi nayamwishyuye mu bihembwe. Rero urumva iyo uhaye ukora amafaranga urayabona, nubwo biba bigoye kuyabonera rimwe, ariko ari ukuntu ugenda uyabona nkurikije uko uhaye ucuruza. Mbese icyo dushaka kumenya, amafaranga watangizanyije cyangwa waguze rino duka nayavuye muri izo protector wacuruzaga cyangwa wayakuye wari ufite andi ahandi? Ndavuga mu buryo bubiri. Urumva iyo ukora uba ufite nawe kuhaye uteganya. Twarateganyije nubwo tutabigezeho 100%, ariko icyo gihe hari hakiri nk'ubushobozi buke, nahereye ku mafaranga atari menshi. Ariko twagurishije n'inka, nari mfite inka bandongoranyije, ndayigurisha amadolari 200. Inka zari zikibaho bakira umuguro? Inka zari zikiriho bakira umuguro, narayigurishije idolari 200 ziza kunganira izindi nari mfite, ariko nazo izo nari mfite ntizari ziruta izo ngizo. Uhita utangira? Mpita ntangira. Wari wamashije kuvuga ngo uze gutangira hano nyiduka nk'iryo, ntibumvaga ko bishobora gushyira muri risiki ugahomba? Ok, gutangira sinatangiriye hano. Natangiriye Gidurayi. Turi babiri dufite iduka rimwe Gidurayi, dufite n'iri riri hano. Rero tujya gutangira twatangiriye Gidurayi, turakora nyuma tuza kubona ubushobozi bwiyongereye, duhitamo kuzamura irindi hano mu mujyi. Ariko irikuru dufite riri Gidurayi, ni naryo ryisumbuye kuruta iri ngiri. Hanyuma income cyangwa se amafaranga mubona hano muri aka kazi ava he? Aba client banyu baturuka he? Dufite abakiriya muri Kenya yose. Dufite abakiriya Busia, dufite abakiriya Bometi, dufite abakiriya Nakuru, dufite abakiriya Mombasa, dufite abakiriya Eldoreti. Nta hantu tudafite abakiriya muri Kenya. Za Kisumu, za Kakamega, za Namanga, za Kajiado, aho hose dufite abakiriya. Mbese muri county za Nairobi zose? Kenya yose. Hari n'abo tubitumira i Bugande bakaza kubifatira Busia. Wenda tugaruke kuri aba bantu barangura aba client banyu. Ego. Hari abacuruza protector hano mu mujyi wa Nairobi, abandi bakaja mu ntara, wenda nka urimo kuvuga itandukaniro ryo gukorera kano kazi hano no kuja mu ntara ni irihe?
urambaza ku ruhande rw'aba bene wacu tuvuge bene wacu ya no kuvuga ngo abakorera hano hano niho haba hari amafaranga hano Nairobi ariko hano naho abantu bahakorera nti bahakaza umwanya nuko ngo nimba koze nakazi rimwe nakabiri araje mu gitaramo na gatatu arabari izindi gahunda na kane asubire mu kazi ugasanga akazi bagahaye umwanya urutwa nuwo bishe donc simvuga kwica nuwo bahaye izindi gahunda none habari mu kazi mu muntara bakora iminsi yose abaziko kuhera kwa mbere kugeza n'inga nimugoroba abari akazi agasubira gahera n'akazi rimwe akageza n'inga kandi imanza zindi z'ubukwe ibiri yo ibiki yo ririya biba bisa nk'ibiri hijya ntago biba bimureba nimba ari contribution arayitanga ariko abazi ko ari mu kazi tugaruke ku kazi wakoze kizamu ukorera abandi uja muhanda wikorera uza hano mu iduka itandukaniro ry'iyo mikorere yose wabonye ririhe kuri none biratandukanye yatandukanye nimba burya gukorera undi muntu agukoresha uko ashaka agukoresha uko ashaka kandi ntaguhemba nk'uko ushaka urakora igihe washaka kandi igihe adashaka arakwirukana kandi ntagushima kandi ntagushima kandi ntareba ngo wagize ikibazo runaka aragukoresha uko yumva ashaka n'igihe wagize ikibazo niba anaguhaye n'uruhushya ruba rufite amakondisiyo menshi hanyuma n'amafaranga ntaguha amafaranga ahwanye n'ibyo uba ukeneye iyo wareba inyungu ze kugukoresha nta mpu waba agufitiye ahubwo ni inyungu aba agushakaho icyo ni kimwe cyotuma udakora akazi k'abandi hanyuma akaba icya kabiri cyo kurangura ukajya mu ntara ni ibintu by'ingenzi cyane bikwigisha byinshi kandi umenya uko uhagaze muri wowe ni ukuvuga ngo amafaranga yose ukorera uba uzi ngo mfite ayangaya mbuze ayangaya ejo bigatuma ubyuka kare uje gushaka ibyo ubuze nimba hari igikorwa ushaka kugeraho hakaba umunsi wunguka cyane ukaba niba uri n'umuntu usevinga ukaba wasevinga n'ibihumbi icumi wowe urangurira he njyewe ndangurira hari ibyo ndangurira hano hari ibyo ntumiza hanze mu Bushinwa urangurira mu Bushinwa abana hari nk'ibyo mba nzi ko hano kubibona mbibona ku giciro kiri hejuru ngatumiza mu Bushinwa konda abantu hano hari abantu benshi bakora kano kazi hano mu mujyi wa Nairobi nk'uko twabivuze akaba n'abandi baje mu cyaro kandi ndatekereza ko abo bantu bose barangurira hano mu mujyi hari abashobora kuba bazabaje kurangurira abanyakenya batazi ko muri hano cyangwa batazi aho mukorera wenda nk'abarongayi utundi turere tutari hari utuye ndagira ngo utange adresse yawe hano abantu bazakurikira kino kiganiro bakora aka kazi bazakugane n'abandi ndetse bazababwira ati hari mwene wacu tumuteze imbere kugira ngo noneho uzoze utega indege uje mu Bushinwa wenyine cyangwa Dubai urakoze gusa kutega kwaje mu Bushinwa byo ngira ngo si na ngombwa cyane nubwo tutanabiteganya ariko nabyo bibaye bikunze ni sawa dukorera hano mu mujyi ruware iyi building yitwa ruware turi kuri furo ya mbere abenshi barahazi ruware hegeranye nawe hano mu mujyi ni muri ruduri ego aho benshi bakunze kwita ngo muri Nyakizu ngo iyo uvuye muri Nyakizu ukomeza gahanda nk'uko ubwiye kuba Somali aho bazabita kuba Somali barangurira mu Madrede iyo utarasimba gahanda hari agasiteji k'utumodoka tuja isiri iyo uhageze rero aho ngaho uba watugezeho birashoboka ko watanga kontakite zawe wenda nk'umuntu waza hano nababwire wenda nje sinzi ibintu byose bisobanukiwe ibyo ufite muri iri duka ibyo mfitemo screen protector zino bita normal glass mfitemo nobo cover zino z'imikara mfitemo 3D mfitemo hard cover mfitemo my choice
Fitemo kavaza mahuwa bita fancy. Fitemo amacharge n'ama ecouteur, fitemo amakebo. Na ibintu by'ama accessories phone nyine biba birimo byinshi. Wenda dusoza mu kiganiro munyamurenge ku murimo tubadushaka kugira ngo mwebwe mwafashe ya mbere mufite naho mwageze mugire inama abandi batarimo gukora birirwa barya nyumazu kandi batarwaye ari abasore ari abagore kuko ntawe utakora ngira ngo umuntu ufite ubumuga cyangwa urwaye inama wagira abantu badakora bagukurikiye baratandukanye ku isi ni iyihe okay njyewe ndumva tutogira inama abantu badakora kuko ndatekereza ko ntabahaba ahubwo ntaburabona kugira inama umuntu udakora cyane udashyiramo imbaraga naho kuba umuntu udakora we sinzi ko hari uhaba abantu bakora gake bagerageze bakore cyane bashyiremo imbaraga bazuke kare mbona nk'abantu bamwe bagakora ariko akaza kugeraho saa munani ngo ugiye mu kazi saa munani ubwiye mu kazi saa munani yego bibaho ushobora gutahana amafaranga ndetse ukarusha uwagiye saa moya ariko kandi si iminsi yose bishobora kuba umunsi umwe cyangwa ibiri byagihanuka ariko bugiye wagiye kare njyewe ndavuga ku rugero kuva ngitangira kuzenguruka iyo saa mbiri zansangaga imuhira sinabaga nk'igiye mu kazi akazi kanjye kari sizeri n'igice ngataha mu masaha moya saa kumi na zibiri ariko ubu nyine ni nk'aho nimba ari ubuzima bworoshye umuntu asigaye ava imuhira saa munani undi akava imuhira saa sita kandi nuko bagataha kare ni nk'aho igihugu cyoroheje ubuzima abantu basigaye ba ariko twasabaga buri muntu wese guhaguruka agakora tukiteza imbere mbese wabwira abantu ko protector ari akazi keza abantu baje muri protector bakore ndatekereza ko sinobibwira abantu barabizi keretse wenda bari hanze ya Kenya ariko bari muri Kenya protector ni akazi kari officiel ni akazi ahubwo twakwita ko ari akazi k'icyubahiro mu tuzi turi hano muri Kenya abantu baje muri protector abantu baje mu kazi k'icyubahiro kabisa yes twakwifuriza abantu kuza mu kazi k'icyubahiro wowe ufite urugo aka kazi ni akazi gashobora gutunga urugo njyewe mfite urugo mfite umugore umwe n'abana babiri kandi karadutunze neza cyane karadutunze nta kibazo nta kandi kazi ukora hirya yaka sinona gashobora ni ukuvuga ngo imbaraga zanjye zose ziri muri aka ngaka ngakuramo icyo nshaka cyose mbona amafaranga atunga urugo rwanjye mbona amafaranga yo kongera ibyashara nshobora no gusevinga iyo nabishatse gusa usibye ko hano biza bigora gusevinga ni ukuvuga ngo urasevinga ariko wabona ahari umuzigo w'amafaranga make ugahita uyatanga yose kongerera ibyashara ariko nabyo urumva ni ugusevinga iyo nkeneye amafaranga ndayabona kunda ndagushimiye ku mwanya utanze n'ubuhamya bwawe ndetse n'inama utanze ku bantu bakora buke n'abadakora kugira ngo bakore nabo biteze imbere iyi ni intambwe nziza ugereranyije n'aho wavuye aho ugeze neza cyane kandi tukwifurije gukomeza gutera imbere cyane muri uno mwaka wagure n'andi maduka ngira ngo nta kandi kazi ufite gukora protekita wakomeza ugafungura n'andi maduka no hanze nzakora iduka rya protekita nimba tugiyeyo cyangwa dusubiye iwacu ni sikirini protekita urumva ubundi cya mbere ni ugukunda icyo ukora yego aka kazi ni keza cyane uretse no kugakunda ntiwokanga sikagira inabi pe uzi ukarangura protekita kuri make ukayashyiraho ku mafaranga menshi amafaranga ari triple mbese nicyo kintu nicyo cyashyaranza mbona ushobora kugurisha kimwe ukarangura ibindi mirongo ibiri mu nyungu ya protect mu nyungu ni ukuvuga ngo protect imwe amafaranga uyirangura ushobora kuyigurisha ukayiranguramo izindi protect mirongo ibiri hano imwe uyigurangurisha kuri angahe hano sinzi ni mirongo ibiri n'atanu amashiringi mirongo ibiri n'atanu ugiye kugurisha yishyiriyeho umuntu kuri telefone bayishyiriraho magana abiri mirongo itanu magana atatu akunguka amafaranga magana abiri kuri porotekiti iyo yishyiriyeho magana atatu yunguka amashiringi magana abiri mirongo irindwi n'atanu urumva ni amafaranga menshi ni akazi k'icyubahiro mugani wawe ni akazi k'icyubahiro cyane wakoze cyane komeza utere imbere
mu kazi kawe waguke cyane. Nshuti mwadukurikiye, iki ni ikiganiro umunyamurenge ku murimo kibashishikariza gukunda umurimo no gukora mukiteza imbere. Ibuka ukore subscribe kuri BMC niba utarayikora, uzikomeza ubone ibiganiro bica hano bikaza bigucika. Abakora aka kazi mugane nkunda. Sinzi nimba watanga nimero yawe. Nimero yanjye ni 0743 1273 5. Iyo nimero niyo mwatubonera. Iyo ni nimero y'abantu bari hano nibo bakora ako kazi. Nta mpamvu yo gushyiraho plus de 54 kuko abenshi nabari hano nkese wenda ushaka kugutera inkunga ngo akazi kaguke, nawe nimba hari azashyireho plus de 54. Wakoze cyane nkunda, turagushimiye. Namwe mwadukurikiye turabashimiye, mukomeze mugubwe neza, mugire umwaka musha, turabakunda.